Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. Gusaba umugeni mu muryango kwa Moyize ndetse baza kumuduha badusezeranya yuko uyu munsi ni itariki bazadusura. Ndababyaye umusaza w'Imana, ndagira ngo rero nyemerere nkuko izi ntore zatugendere kandi burya mu imfura zisezerane niho zuhurira, unyemerere ujye juru utwakirire umuryango tugendereye, hanyuma tugumye twitaramiye. Mubyeyi Munyaneza muraho. Ndagira ngo nsabe abana bakunyegereza uruvugiro kuko numva ijwi riri hasi ntabwo turi kumvikana neza, kandi rwose n'amabwiriza y'intore byo gukora mbere y'igihe. Munyaneza aravuga mu ijwi ntabwo byumva n'umunaniro ni wose, nawe urugero rwo kuva i Gatsibo k'Imitsamba ukagera muri uyu murenge wa Gikoma mu karere ka Gasabo. Yes, urumva ko atari ibintu byoroshye kugira ngo aze kuvuga tumwumve bya kindi, ariko abiwacu Gikomero nagira ngo muhuze ibiganza mukome rwose amashyi mwandi mpundu twakira abashyitsi batureye. Munyaneza rero nuko nimwongereze igire gatatu nukuri umwana w'ejo umugisha. Ayo mashyi izo mpundu nibyo kukwakira
ndetse n'ako kayaga keza ka Muhazi karimo kazamuka umutokereza urimo urakumva, urumva ko turi mu mahumbezi, ntabwo ari nka wa muyaga twasanze Gatsibo k'Imitsama, ariko birasubizwa bajya mu muyaga. Ubwo twari iwanyu kuri ya tariki rwose warahushye n'uvuga urangije, ariko urumva ko Muhazi twiratuje tumeze neza igikomero. Bibongere bagushimira umugabo mwiza watuzaniye ituze mu muryango. Si ibyo gusa kandi unyemerere unageje umuvunyi hobe maze turamukanye. Mukuri mpavuri ibyano bigira abagore, numve iwanyu ko muri kubaze n'amahoro n'uko byifashe, tubone gukomeza igitaramo cyacu. Reka duhurire ku cya kabiri atari nka cya kindi cy'igitarama, muraho munyane ariko ngo nzavuje ibiganza rwose n'ibigomba cy'amasabano rwose, kandi muze kumfasha no kuri igitaramo cyacu kize kuba kadasa. Dore kandi bavuga ko kinaryoha bugorobye, murabona ko turi mu mahumbezi y'umugoroba, ariko ndende kuko mashyira mu rutwatsi rw'Inyaneza. Murakoze cyane. Abasore mu bujishi byari bimeze biti. Rero usanze tutaramye ngira ngo wabibonye, turi n'intango twabyinaga twishimye twanezerewe, umugoroba niwo twari dutegereje, ariko abana b'ikambere nyamuneka ntibambwire maze intango bayikizeho urugata, impiza bazigizeyo maze bayinyegageze bazane n'izimana inshuti yanjye Munyaneza, kandi ntimugatewe imirimo abanyiratebuka kugira ngo igitaramo cyacu kize kuba kadasa. Ariko amahoro ari aho umubyeyi Moyize nasukumbuye cyane iminsi mike y'urabona, nuko natwe turi aho tumeze neza kwa Rutayisire Samuel, turashima Imana ageze amahoro, inka zarabyaye ntazacitse, ibagara ry'ibishyimbo turigeze kure, ni ukuri urebye tumeze neza. Zaragishutse, urabona ko inzuri zimaze kumera neza. Reka no maze mbwire uyu muhungu wanjye yikize urupfuko cyangwa yikizeho urukoma, hanyuma tukuzimane, ntabwo twakwakiriza amajambo masa, ahubwo reka tuzimane nk'imfura ntawe. Imana iguhumurisha. Harya yiwe nta ibyo bintu babisengeye, uyu mugabo umuntu ukuntu akunda Imana, Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, yeze ibintu byose biri aha, turi buzimane mu gitaramo, tubisenze mu izina rya Yesu. Shimura urakoze, amina. Zimana ibintu bitarimo Imana, ntibemo Imana, ntibemo Umwuka Wera, njye ntabwo mbikunda, nta nubwo bigenda neza. Iri ni ipfukire ryiza twaguhishiye, ariko kandi ni kwa kundi bigenerwa abanaziri, nta musemburo. Buriya njyewe inshuti kugira ngo mubane neza mukomezanye urugendo ni uko umenya ibyikunda, kandi utunywere dufite iminywere, ni ukuri nituza no kuzimana n'andi mazimano. Ntugire ikibazo n'ubwo rwikwije, ntabwo rutoka isosi yoroshye nk'indi Kanyombya yavuze. Abantu bateka isosi ukagira ngo bagiye bazirika ibikeri, aha turateka isosi ifashe nta munanira tugira, ariko buri wese agereka dukoresha isakoresha imbuto. Urakumva ubuki bwacu n'abandi biraza kubageraho rwose babamenye. Umva yewe mwana, uyu mwanya nshiye iteka, umuntu unywa umutobe mumuzane, ariko w'umuhamo, unywa ubuki mumuhe, usaba amazi mukome ikiziba muzane n'iri n'Inyange. Buri muntu wese mu muzimana, urugo rurakishijwe, icyo adashaka ni inkangaza n'inturire, ariko buri muntu wese mumugereho. Ndagira ngo rero maze babakirigitananga nawe kuri umurishyo mwiza cyane, batamere umubyeyi Munyaneza. Nuza gushaka ijambo utera agatoki, nta mvura ivugira mu yindi, turaguha umwanya maze wisanzure uganire. Kandi ari wacu mwongere mushimire Munyaneza mubonera ibijyane muyicebanure, tutarabire Munyaneza n'izifura bagendanye. Protokole serivisi n'ukurunguka mu buryo bwihuse buzimana abantu zibibona. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young
and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Gatsibo mu kanya twabuze tuganira ambwira ati nyamuneka nuza kubona akanya muze kuduha akanya tubataramire cyane ko turabataramyi byarenze ariko umusaza Habimana Munyaneza ntabwo ari jye ugena iyo myanya umuryango wacu urahagarariwe ndagira ngo rero usabe Mzee Munyaneza aze kumfasha hanyuma nabona ari ngombwa ko mukomeza gutarama araza kubagenera umwanya ariko ngo icyizere ko atawukwiba reka ahubwo akorera iby'umuryango wamusabye Munyane kugira ngo urabizi uri imfura kandi uri inshuti yanjye by'akadasohoka ntabwo nabishyira mu tuntu n'utuntu icyo wasaba umuryango wamuhagarariye cya bihame ndagira ngo abantu bese muri kuvuga reka twumvikane bamwe iwacu igikomero sironga y'imfura ivuga ko nta mfura ivugira mu yindi cyo kora nje kumva wenda bapfundura fanta bikavuga nababarira ariko niza kumva Munyaneza aganira mu kumuganiriramo rwose turaza kubipfa umufashe tubigenze dute mubwiye Munyaneza rero uyu mwanya mwiza ndagira ngo umenyere umwanya uhawe ijambo maze utubwire ubutumwa uyu munsi waje uhetse abanyamirimo bakomeze kuyikora mu ituze nta gusahinda dutega amatwi umubyeyi Munyaneza murakoze cyane bavandimwe zikura dusanzwe dutaramana dusanzwe tuganira ariko twongeye kumenyesha kuri 2025 kongera guhura duhujwe n'ibyiza bishira Imana akenshi abantu bagira ibintu bahuza ibyo ari byose bishobora kuba byiza cyangwa bibi ariko turashimira Imana yuko yaduteguriye ibyiza biduteye kwishima biduteye umunezero mu mpande zose twarimo tuvuga haricyo Imana igeze kuvuga hariya hirya kugira dusaba imfura twagenda ngeze turi ku Gatsibo mu mahano yacu natwe tugira tuze kugaragaza aho duturuka kandi heza kandi habaye n'abeza bituma abantu badukunda kandi buriya ndatekereza ko Habimana hari n'ibindi yabonye ubutaha mwongera kumva yakomanze muzamwakirane yombi Habimana rero kugeza mu bizehe n'abagenanye bateguye amashyi natwe tuti gutyo Habimana rero twaraganiriye mu bihe bitambutse twaganiriye namwe muri itsinda ritoya mutubwira icyabagenzaga turabakira twabahaye ikaze iwacu mu muryango turishima bibakora mu mutima muza mudusaba irembo ry'abageni irembo turaribaha ntabwo mwarekeye aho ngaho bitewe n'uko mwari mwahagurutse mufite cyabahagurukije mwarabifashe hasigaye ibimenyetso hanyuma nibuka ijambo twaganiriye tuganira ku mugabo umwe yigeze abita izina ngo ni Sedataze muratubwira ngo ngo nigeze atuye iwanyu munamuzi n'amateka ye mwumvise ntimwayakumbura ariko dusanga imvugo ya mirengero muratubwira muti turagiye tuje turi itsinda ritoya ariko tuzagarukana umuryango mugari kuko icyifuzo tubahaye ijambo tubabwiye twarivuze turi mu nkera y'iwacu igitaramo cy'iwacu hanyuma twongera ngo tugeze ubutumwa kandi tuzagarukana ubundi butumwa bw'umuryango wagutse ntabwo mwatinze rero itariki 8 mwadutumye ko muzaza ku itariki 8 z'ukwezi kwa 11 2025
bitegura naje inkokora zireba imbere muza mwikwije muza muri imfura uko mwatubwiraga niko twabasanze n'abandi mwagendaga nta kigwari twabonye muri mwebwe ntawigeze abatenguha twabonye muri mwebwe ntawigeze bakoze isoni mwinjiye muri imfura kandi mwongera kugendana ubupfura bwanyu kuko ntacyo twabanenga muza rero mudusaba umugeni turamubaha twabasabye inkwano hano twabatse mwaradukwereye twabafashe mwaradukwereye turazishima umuryango urazishima n'ubu ngubu rwose n'uyu munsi mu rwuri aho ziri zimeze neza nta kibazo zifite ibyo dukomeza kubashimira yuko mwatweretse neza yuko mwaje mudusaba amaboko kandi amaboko twabahaye murayashima kandi mwatanze mubikuye ku mutima bandije Habimana turabashimira ntabwo ari aho byagarukiye igitaramo twagiranye twarataramye biratinda gushaka no kugumana muratubwira ngo ntabwo byakunda tubemerere mwongere musubireyo ntabwo mwaseye ubwo kuraza ibyo twarabibemereye baduhaye twongere gutebutsa turayakira turababwira ngo namwe nimugende mu gihe gikwiriye ku itariki muduhaye mwifuje tuzashaka abasore bizigira bajya mu mujishi hanyuma tubahekere umukobwa mwadusabye ariwe tumukunde tumubazanire mu gihe mwadusabye mwatubwiye uyu munsi ijambo ritugenza uyu munsi uko mureba twaje hari abakuru n'abatoya twaje kuko aho imfura zisezeranye niyo zihurira twaje tubahekeye umugeni mwadusabye ariwe tumukunde Frida niwe twaje tubazaniye Habimana n'iryo jambo ryagira ngo mbagezeho y'umuryango wamenye kandi turi kumwe n'ibyo ngibyo birashoboka yuko utari waryakira neza ndagira ngo nze kuza gusaba Farida ahaguruke ajye ejuru ko ndumva yahageze bari kubabwira atarahagera arahari ndagira ngo ahaguruke ajye ejuru hanyuma nawe utereye akajisho urebe witegereze nusanga ariko bimeze uraza kumbwira jya mvuga rimwe Farida kumva kenshi amashyi yanyu n'impundu rwose nyamuneka ariko Daniel Farida nahaguruka nawe ujye uhaguruka ubu ni Farida Daniel Farida na Farida Daniel ibintu byarivanze nuko nkunda kuri intore ubanguka vuba cyane uko nari buze kubivuga nyuma ariko buriya nabona bizi ko ari intore nimwongere muhuze ibiganza mushirire Daniel n'umwana wumva neza kandi akumva vuba Imana y'ibintu imuhumurisha oya rwose nimuzikiranye impundu nimuzikiranye hari igihe korona yazibindikiranyije nimwongere mutere amagi muvuze n'impundu twice korona yo kayitagira Imana y'ibintu ishimwe hafi icyubahiro nuko ubundi burango bwa kiyama cyica kurusha iy'amata y'umuntu aguhaye amashyi n'impundu abakurize bwa kiyo agenda ku igare ritagira amapine nimwongere mukoma amashyi n'impundu no kurega imana yose murakabyara mwabyaje kandi bakagenda aho ukomeza utaramenya nuko rero ndatekereza neza yuko harakabaho u Rwanda n'Abanyarwanda amata yabyaye amavuta maze rero ahasigaye agira ngo manze kugeza ku butumwa bw'umuryango ubwire ngo kwa kundi waje utugana udusanga acyahindutse wacu ntabwo iyo twemeye icyo twemeye tuba twakeneye turagikora agira ngo nkubwire ngo bimwe twakugira tutabuzemo na kimwe agira ngo nawe wihereje nawe murakoze mukomeze kugubwa neza niwongere bagushimire baguha amashyi n'impundu hanyuma MC reka nsabe ubanze muzimane Farida ndetse n'abagabo abonereho ubundi nanjye ndaza kurikiranya wa muhuza w'ibiganiro w'ibisama bikwita wa mukirigitananga nandebere nyamibwa y'igikundiro mwe yo muzimana Farida na Daniel nta magambo kuzimana umuntu bisaba amagambo nyamibwa y'igikundiro yumve hano mukirigitananga
abo ku ruhembe rw'ikambere muzimana Farida na Daniel ubundi nanjye mu kanya abantu buza abandi nkazikuza ubwatsi ndaje kandi no mugiye kunyanza. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. yewe sisha nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza sinagorwawe uwe mushari ndawumikimama oya gwinura bakuhise ndawimwere yewe sishaka kuwasa esi yo mitole ndawikimama oya gwinura garambe ye garambe yabusakandi garambe mwana wa mama amashini n'ubu twakire munyaneza murakoze murakabyara mwabyaje inka murakagira amata ku ruhimbi murakagira amata n'ibondo hanyuma inanga ziceceke hanyuma nanjye mvuge. Mubyeyi mwiza munyaneza, kuva na kera abanyarwanda twagiraga ibihango byaturangaga. Abanyarwanda twagiraga ibihango 8. Igihango cya mbere umuntu yikeraga amaraso ku nda akayaha mugenzi we akayanywa, ubu bakaba bagiranye igihango, icyo gihango wakirenga kikagukora. Igihango cya kabiri umuntu yahaga inka mugenzi we akajya ajya mu bice agapfusha munyaneza wampaye inka n'ibindi. Igihango cya gatatu umuntu yishishuraga umwana w'umukobwa mwiza nka Farida akamushyingira mugenzi we bakababaye ba mwana ariko ntibazitane ba mwana. Ndagira ngo mutere amashyi n'impundu twakira igihango cya gatatu turimo uyu mwanya. Imana yo mu ijuru ibahumurishe. Nuko nimwongere ibihango 5 bisigaye muzanshake nzabibabwira. Abo bantu bitwaga ba mwana iyo babaga babaye ba mwana bagiraga ibibaranga. Bagiraga amaziri, bakagira icyoko, 3 bakagira igifashi. Iyo tuvuga icyoko ni bya bintu nahoze mvuga mu gitondo, ni nyamuneka ruhahana muryamo n'ibitera muzamenye icyansi kugira ngo abana batazaturika umusatsi bakarwara bwacya, kandi ikirere kitagenda neza bakarenza igiseke kugira ngo bamenye yawe n'iyaburo abana batazagira inzara. Nyamuneka icyo gihango cy'icyoko baba mwana bakigendagamo neza mu muco wa Kinyarwanda. Bakagira amaziri, abantu bashyingiranye bakabwirana bati nyamuneka bana bacu tuziririza ibi, umuryango uziririza ibi, umuryango uziririza ibi. Yewe no kurambagiza umuntu yazambagirizaga uko byagendaga. Ni nayo mpamvu abantu benshi basigaye bashaka ingo zigasenyuka bakabeshyera shitani. Umuntu yarambagizaga aho bahaye inka undi akarambagiza aho bari, none umuntu murahurira Nyabugogo uti nagukunze sheri ukareba Nyashu ukareba uti tugende tujye kubaka urugo. Ibyo ntibikiriho. Ariko kwa Daniel na Farida ntabwo ariko bimeze.
umuryango wa Moyize n'umuryango wa Samweli ni imiryango isanzwe ibana, ni imiryango yashyingiranye, ni imiryango yahanye inka. Ndagira ngo mwishongore mutere amashyi n'impundu, muri abantu beza, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Gatatu, bagiraga igifashi, arahondaza kugira ngo Damiye ndetse na Farida. Abo bantu iyo bahanaga igihango, abitwaga igifashi n'abana babahuzaga. Abo bana babahuzaga bakaba aribo barinzi b'igihango hagati y'uyu muryango. Dore Moyize aho yicariye, dore Rutayisire aho yicariye, mwe ni mubana nabi muzaba muhemukiye ababyeyi banyu. Icyo gukora bagombaga gukora kandi bagize gute, baragikoze. Damiyane rero uzabe umurinzi w'igihango cyiza, umuryango wa Moses unyuranye n'umuryango wa Rutayisire, kandi nawe Farida uzabe umurinzi w'igihango cyiza, umuryango wa Moyize unyuranye na Rutayisire, kugira ngo muzagire abana bakomokaho, mubyarire umuryango, mubyarire igihugu, bibagirire umumaro, ndetse natwe umugisha uzande maze utugereho. Mubyeyi mwiza rero Munyaneza, naciye ikibungo mvuga byinshi ariko ndagushimiye. Mu gitondo nabikomojeho ndavuga nti kwa Rutayisire abangaba ureba ntabwo ari inkungu, nta mahembe bigeze bamera ngo acishwe hanyuma bahinduke inka zari zifite amahembe. Ariko ziranga baca amahembe, niyo urebye aho ryari ukanza uraryumva, ukajya uryumva rikakuanda ukaryumva. Kwa Rutayisire rero nta mahembe twigeze tumera ngo tukubwire ngo harayasigaye ngo azamera ngo yice Farida ngo kandi nzi ko muri abakristo mutagira abagira ibitongero. Damiyeli, ibiganza bizaguha ubireba mwiramukanya. Nahoze mbivuga nti hari icyo wakundiye Farida, rimwe ngo ni umukozi, kabiri areba kure, gatatu agira impuhwe, ni umwari wamwaza umwanda. Ni ukuri ufite umugore mwiza, niba gushimye warambagije neza, ufite umugore mwiza, njye namwitegereje, nabyitegereje ngo ufite umugore mwiza. Hari abahungu bashaka abagore ukagira ngo bafite isura, ukagira ngo umutsima bakandagire munsi y'umusambi, ariko umukobwa umurebye ni mwiza, no kuri ko Imana ishobora byose. Uko agaragara inyuma biragaragara ko no mu mutima we ariko biri. Farida kandi nawe ndaguha icyizere, ubu ni umugabo mwiza. Bagabo Damiye ni umugabo mwiza. Ibyo gihe ntabwo bivuga iyo ushaka umugabo urambagiza se, washaka umugore ukarambagiza nyina na nyirasenge. Uko nzi Rutayisire iyo twicaranye, Damiye niko muza azakubera umugabo mwiza, kandi ni ukuri ko Imana ishobora byose. Uzi kwitegereza kandi uzi kubenguka, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Munyaneza rero bakongera ubuki, ariko ba bataramye bari nayivu bari hehe? Ntabwo ngira biriya bintu byanuza. Hariho n'igihe bashaka ngo Mukamana ngo iyo yari idunze, rero ntabwo bikunda. Yewe nikundira ba bantu baba ahangaha nibo bagufasha cyane. Muraza kumba hafi, hanyuma ndabizi musinanga ndi kubangamira. Ntacyo ndi gushyira rwose, ntabwo akwiriye gutaramye inkuru. Yigeze kubikomozaho rero ati b'abakobwa beza b'iwacu bashinzwe kwakira abashyitsi bazamuke begere Damiye ndetse na Farida, nabo babatandikira inyota. Umusaza w'Imana ntabwo twabyibagiwe, ahubwo twanze kubaca mu kiganiro kugira ngo tubashe gutarama, ndetse nk'uko babivuze agati gaturitse kandi gashibuke. Ndagira ngo rero nk'uko uyu muryango wari wabidusezeranyije ukaba usoje isezerano, mu minsi ishize itsinda rimwe ry'abanyarwanda ryagiye mu bushakashatsi bw'amasimbi ngo rigereyo. Umwe wayoboye iryo tsinda bari mu muhanda bagenda, abona umwe muri bene wacu ufite uruhu rwacu rwirabura, aramusatira, aramusuhuza ati uraho wa mugabo we. Undi avunira ibiti mu matwi, aramwihorera, yanga kumwikiriza, yongera asubizamo ati nyamuneka ko gusuhuza ukanyihorera. Akomeza kuvunira ibiti mu matwi. Ageze aho ngaho aravuga ati nubwo unyihorera ariko sinshizwe. Aramusatira,
ari inyuma yaramubwira ati nyamuneka uramenye udakandagira iyo nzoka. Wa mugabo aratara akagira ibicu ati iriya nayikandagira. Arangije aramubwira ati ndakumenyera uwo mu bacu, bitazo ko mu bacu ntabwo umenye ko hari ikintu kikwatatse cyangwa se inyamaswa ikwatatse yitwa inzoka. Arasimbuka ati iriya nayikandagira. Aba aravuze, amaze kuvuga bumva ku Kinyarwanda bati uri umwe mu bacu. Nta yindi mpamvu itumye zana iki gitekerezo umusaza Habimana. Izi mfura zokotse i Gatsibo nasanze ari abo mu bacu, nta mpamvu yo kutaramana nabo ngo twizirwe, hanyuma amasaha ataza kutubangamira gusa. Gusa reka ne gutinda nsabe n'ubundi muri umuntu wanjye Damiye wiriwe siko ndeba nta kanyamuneza, nta Farida ikuri iruhande. Farida arahari humura. Ndagira ngo rero nk'uko dusanzwe tubikora iwacu, urabizi ubwo twari i Gatsibo baratwakiriye baduha ku birunge turarya twumva ni bizima. Ndagira ngo natwe tubireke yuko utuzi kwari ku mutsima waba uw'uburo waba uw'amasaka, ibyo natwe ntabwo twasigaye inyuma. Nyemerera hejuru murumuna wanjye n'umutambukanyi wawe umwereka uburyo dutegura igikoni cy'iwacu. Sabe Marene na pare babafashemo babaherekeze, hanyuma babageze muri kiriya gikoni cy'iwacu. Sabe ushinzwe kubafasha wa mutetsi dusangiye igikoni yigire hino abafashe. Ari hehe? Yigire hino bamanuka. Ese ko ndeba ntabwo turi mu kiriro, nyamuneka mwantereye amashyira impundu y'umuryango mwiza Imana yaremye uyu munsi. Uyu muryango Imana yaremye uyu munsi, niba nta ndayimujinyirimo cyangwa se ishyari. Basatira igikoni cyacu rero, ndabona wa mutetsi wacu n'ubundi usanzwe udufasha mu gikoni ahageze. Ati munyegere kugira ngo mbashe kwereka Farida uburyo dutegura uyu mutsima. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, I wish I could time. Ibi bintu byabanejeje, ibi bintu ari byiza. Ndagira ngo rero bantu bagiye babimbwira bafite uburyo bashaka kubibereka, babashyikiriza impano zitandukanye, banyemerere banyegere, hanyuma bambwire uburyo bashaka gutangamo impano. Gusa mu rwego rwo kubaha ababyeyi, ndagira ngo ababyeyi bafite impano haba ku mpande zombi bigire hino. Ndabona ababyeyi bazanye imbuto kugira ngo iyi mibiri y'uyu muryango ikomeze kugubwa neza, igire impagarike n'ubugingo, babashe gukora, babashe gutunga umuryango. Ababyeyi rero bafite impano banyegere byihuse, hanyuma tubashyikirize izo mpano n'abandi babashyikira hafi, kuko ninambuka uyu mwanya ntabwo nibuze kuwusubiramo. Umuntu wese ufite impano ayishyire hafi, anyegere, hanyuma tuyishyikirize uyu muryango. Reka tubikore twihuse. Turi kumwe n'umusaza Moise, agize ati nanjye mfite uburyo nshaka kwereka aba bana ko bishimiye. Reka tuguhe umwanya ashyikiriza abana impano yabo, ariko ataraza gatoya hari ababyeyi mbona bari baje n'imbuto. Ze Moise, nubwo uri umushyitsi wacu ntabwo tugusuzuguye, wakigira hafi nawe ukabaza ugashyikiriza impano abana. Ariko reka tuhe Rugari, umusaza Rutayisire ndetse na mama Tamiye bashyikiriza uyu muryango izi mbuto wabageneye, hanyuma baba nyamakuru nabo baze kumfasha, baze gufata amafoto neza. Reka mutange izo mpano. Babashyikiriza impano bati izi mbuto ni imbuto
zikomeye ku mubiri w'umuntu. Ndabonamo imineke, ndabonamo inanasi, ndabonamo imbuto zitandukanye. Ndagira ngo rero uriya munyamakuru yabereka uburyo bwiza bwo guhagarara kugira ngo abashe gufata ifoto y'urwibutso ikomeye muri aya mateka y'uyu muryango. Bafata ifoto y'urwibutso dushimira rwose umubyeyi wacu Rutayisire. Amashyi menshi cyane uburyo ashimira aba bana ndetse abona ko bakwiye gutunga imbuto mu biribwa byabo bya buri munsi mu rugo. Nsabe Marene MC hanyuma Rutayisire ngo afite n'ijambo ashaka kubwira abana ariko yabimbwiye ndabizi ntabwo nabyibagiwe. Murakoze kwa Rutayisire Samuel. Aba ni abana banjye, umwana wanjye ni umwana wa gatatu mu nda yanjye. None anzaniye umukazana. Umukazana ndabyishimiye cyane ku buryo turi kumwe ntacyo bazamburana, kandi n'ibi byose twateguye hano ntacyo bamburanye. Turi kumwe ntacyo bamburanye, turi kumwe ndetse ubwo ukuvuga ngo hari igihe wenda nk'ababyeyi be bazaza nko mu rugo bakazana nabo baje kureba aho namujyanye. Nzaba ngo sinamujyanye, bazaze kureba aho namujyanye, bazaze kureba aho namujyanye. Urumva bari iwanjye kwa Rutayisire Samuel. Nibaza kuhareba ubwo hari n'ijambo nzahavugira turi kumwe nabo ababyeyi. Barakoze rero. Mzee Rutayisire ati aba bana ntacyo bazamburana. Bafata ifoto y'urwibutso. Yes, Farida ati ntabwo bagenda hano natwe tugakoze icyo twateguye ku mutima wacu tubashimira muri iki gitaramo. Batereka tubashyikirize imwe mu mpano ikomeye muri iki gitaramo twageneye ababyeyi bacu. Reka nsabe Damien na Farida bayibashyikiriza nabo. Barakoze cyane. Nsabe umukecuru ayitambukane n'umusaza hanyuma dukomeze n'abandi. Reka dukomeze n'abandi. Reka rero nsabe umusaza Moise nawe atambuke atanga impano ye. Mzee Moise wakigira ijuru hanyuma nawe ugashyikiriza uyu muryango mushya impano ye. Tubikore twihuse. Famille Moise n'umuryango we. Famille Moise nabo ndabasaba ko bajya ijuru hanyuma n'umuryango we bagashyikiriza abana impano babageneye. Reka babikore bihuse, babikore bihuse. Batambuke hanyuma bashyikiriza abana impano yabo. Mzee Moise n'umuryango bashyikiriza abana impano babageneye. Ndabonamo rwose
extra virgin oil ni amavuta meza cyane atuma uruhu rusa neza, atuma umubiri ugubwa neza. Bati bana bacu birakwiye ko tubagena impano nk'iyi kuri uyu munsi. Farida rero ati nanjye hari uburyo nabigennye ku babyeyi banjye, hari impano nabageneye. Ati hari impano y'umwihariko nabageneye, reka naho nyibashyikirize. Mwarakoze kundera, mwarakoze kumbyara kugira ngo mbe mbashe kugeza kuri iyi ntambwe yo kuba mbonye n'umugabo unkwiriye. Amashyi menshi cyane kuri Farida n'ababyeyi be. Reka rero Samuel Mzee Moise hanyuma nawe abashyikirize ubundi butumwa bwanditse, ngo afite ubutumwa bwanditse ashaka gushyikiriza umuryango kandi bukomeye kugira ngo bafashe n'ubundi gukomeza gutera intambwe bubaka umuryango ukomeye kandi ushingiye ku ndangagaciro zituranga nk'Abanyarwanda. Amashyi menshi cyane kuri Mzee Moise. Ese ayo mashyi muhagarare neza, baba kameramani bigire hino babaho. Niba twari tubikoze nka ziriya mfura zishitse rwose barihuta cyane, murakoze mwamfura. Wa mubyeyi bashaka kugira icyo yegeraho ababyeyi ducogoze uburyo umwete, barakoze cyane. Kimana yakoze batwe groupe indashyikirwa gusenga na muzehe wa Gatara, twaje tuje gushima Imana. Gushima Imana yaduhaye umukwe n'umugeni, gushima Imana yaturinze ikarinda imiryango yombi, tukageza ku isaha dushima yuko tumwete kwabazima. Impanuro duhaye aba bana bacu, icya mbere banze kubabwira umushinga bagomba kuzaboneza mu rugo rwabo. Uwo mushinga wo kubanza Imana mu rugo. Barakoze cyane. Rero twasenze amanywa, twasenze ijoro. Iyi ni impano tumuhaye, ariko nanjye nka nyirarume hari iyindi namuteganyirije nayakira. Itsinda ry'Iganya na Farida ndabona rwose bafite umutwaro uremereye, harimo ubutumwa buremereye. Itsinda ry'Iganya na Farida muri high school bigire hino. Yes. Divika mu wibuke. Bati sister, turagushimiye uburyo utadukojeje isoni, ukaba rwose utweretse udutaramiye kuri uyu mugoroba kuri itariki ya 8. Bati bof, turagukunda cyane, niyo mpamvu duserutse gutya nk'itsinda ry'aba basore tugushyikiriza iyi mpano. Mwamubonye Kasimu funzemo neza cyane. Ati menshi cyane. Mbere na mbere ndamaze gushima Imana. Bashima Farida uburyo yitwara. Singikirwa gusa Farida turakurikirana, barabanye turavugana. Yihanganira ni gake ushobora kubabona mushiki wawe ashaka atabyariye mu rugo, agashaka
umuntu ubashije kwiga akarangiza universite aba ari ibintu by'agaciro. Ikindi ndashimira mama cyane, umugabo tubaye hafi na muzehe kuba duhagaze aha ngaha, ibintu ni ibintu by'agaciro, izabibaheze umugisha. Icya kabiri ndashimira abashije kwigora akagera aha ngaha, umuha agaciro kandi asobanuye ikintu kinini cyane kuri famiye. Ndashimira ba marume bitanze bava mu bindi bihugu bagera aha ngaha, ni urukundo no kuba twarabaniye neza. Ndashimira ba masenge bose bari hano. Dufashe ijambo nka famiye Masai, hari abandi badahari ariko turashima Imana. Iby'agaciro kanini kubona Farida n'umugabo we baje mu muryango wacu bwa kabiri. Turabashimiye, utwaye umukobwa mwiza, umukobwa ufite imbere, umukobwa uvuka mu mutara wa Rutara mu Gatsibo k'Igitondo. Mu ukuri azakubera umugore mwiza kuko avutse mu muryango mwiza kandi yakuriye mu muryango mwiza, tudashidikanya uzaza kudushimira bwa kabiri. Kwihuta, mzee ndabona yego mzee. Turishimye, tunezerewe cyane cyane turashima abageni ko bitambutse uko bitwaye, kandi n'ibyo kubashima n'ukwiga. Ukuri rero twakiriye aba bose twakiriye mu muryango, nibaze tuhari maze Imana ibahumure. Barakoze bigereye n'abashyikiriza Imana babageneye. Bahagarara neza, babanza gufata ifoto y'urwibutso, hanyuma babashyikiriza iyo mpano. Famiye Revera Pastor, ifoto y'urwibutso. Hariho ikore barara ya gutera ruriya namwe mukirize. Haleluya! Cyambere nshimye Imana cyane kubw'uyu munsi. Nshimye Imana cyane cyane, ndashima Imana kugira ngo Farida Impano nabo bafata amafoto twihuse. Famiye ya Damiye harimo abashiki be ndetse na murumuna uriya. Bafata ifoto twihuta, bakamerwa mbare bihute kuri famiye Damiye na Farida. Mufate neza iyo mpano. Barakoze cyane nabo. Mama Muzungu arakoze cyane. Reka bameshi numara kuruhuka usome. Bihute. Barakoze cyane. Dufata ifoto twihuse. Barakoze cyane. Ndi kumwe na bafata ifoto y'urwibutso twihuta. Abo ngabo n'abashaka muko wapi mungana family bigire hino, urabisanga muri ubutumwa bugufi yadushyize muri uyu rwandiko. Murakoze cyane. Twagiye family rero yita. Barakoze cyane. Ubutumwa bw'umwihariko. Okay, rero naje kuza aha ngaha mvuga ko umunsi bazaba batuje baruhutse bazaza gusura, ariko buriya
navuze ikintu kidafututse cyangwa ikinyazina nafutuye. Nagira ngo aba bana ubundi mu muryango wacu iyo twakoze ikirori twishimira abana tukabaha nk'uko twabataramiye turanabishimira, twageraho tukanabatetera. Abana bacu rero turabateteye nk'umuryango. Nta kindi nashaka kuvuga, mu kwezi kwa kabiri muzaze mbaye. Murakoze. Uri data wa twese mwiza, Yesu umwami Imana yawe, uri imbaraga zacu ukaba amahoro yacu, urasezeranye gasa tugufite n'itwifuzo n'imurengezi, biri kumwe natwe tuba twumva tuguwe neza kandi dushyigiwe n'amaboko akomeye, kubera yuko uburinzi bwawe buruta ubw'abana b'abantu, kubera ko abana b'abantu bashobora kunanirwa ari n'ujya unanirwa iyo basiga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so